abanyapolitike yo mubimenya abanyapolitike iyo mubimenya iyo babimenya nibakore ibidakoreka bagakora ibyiza kuko bihari kuki bakore bibi nibubake gereza kandi bazi ko na mbere yuko abakoloni baza gereza ntizabagaho uwo numuco w'abanyapolitike bo muri Afrika kweli nibice nibice bagenzi babo kuki abanyapolitike bica bagenzi babo kuki mwa abanyapolitike mwe mufunga bagenzi bane ni banyereze ibya rubanda abanyapolitike yo mubimenya ni munyereze bya rubanda yo babimenya nti banyereze bya rubanda nibasoreshe abakene abanyapolitike yo mubimenya nti musoresha abakene yo banabimenya nti basoresha abakene abanyafrika babageze kure nti basoreshe abana bato babaguresha ngo lise passe ama passeport ibiki umwana agende ku cyangombwa cy'umubyeyi we ntagera yahagomba kujya ntiyatahuka ntiyagaruka umubyeyi yamukuramo se mu cyangombwa arimo cyangwa no gukenera amafaranga ntiba abanyapolitike yo mubimenya ntimukora ibibi abanyapolitike kweri yo mubimenya cyangwa yo babimenya ntibahigane bagahiganwa abanyapolitike ntibahigane ahubwo bahiganwe mu bintu byiza mwe mujya hariya mugahigana mugahiganwa muhiga kugirana nabi ibyo ninde wabibatumye iyo ni politike mu bantu abanyapolitike mu abanyapolitike bafite politiki itari nziza muhiganwa mu bibi muhiganwe mu byiza kubaka Afrika yanyu nimugire intekerezo mbi mw'abanyapolitike mu nimugire intekerezo mbi mugire intekerezo nziza kuko ibyumba byo gutekereza neza birahari mwe ibyo bibi mubikurahe nimukeneshe rubanda mw'abanyapolitike mwe nimukakeneshe rubanda kuko rubanda nibo babagurira izo modoka mubamo nibo babagurira ayo mazu mubamo abanyapolitike mwe mubimenye ko muri abakozi ba rubanda nimba rubanda rero muyihohotera muratwika inzu muyirimo aya imigezi muvomamo murimo amasoko kuyaziba ntabwo ari byo kwica rubanda rubanda n'urw'Imana ntabwo ari urwanyu mw'abanyapolitike nta muntu mwaremye ahubwo bababwire kubaka gereza muzisenye perezida Ruda ntaraza mube mwibwirize muzikureho izo gereza mutsindagira amabana muyo mutsindagira amabana mwumva ari sawa ariko yo babatsindagiyemo mwebwe mukumva ko uburenganzira bw'abantu buhonyo ko buhohote mwisubireho murare mwiga neza musobanukirwe mw'abanyapolitike mwe ntimusiga okay abanyapolitike mw'abanyapolitike mwe mukajye musiragiza rubanda muri serivisi zanyu zitanoze mw'abanyapolitike mwe ntimugasiragize rubanda nibibi yo mubimenya mukaba ari mwe musiragizwa cyangwa ari mwe mwasiragizwa muti mwagatanze serivisi nziza mubimenye ntimugasiragize rubanda ntimwitane abanzi b'ibihugu mw'abanyapolitike mwe ntimukajye mwitana abanzi b'ibihugu umunyapolitike mugenzi wawe aba umwanzi w'igihugu gute ari umwenegihugu umwanzi w'igihugu agomba kuba umunyamahanga ugabye igitero ku gihugu ariko mw'abanyapolitike mwe ntimukajye mwitana abanzi b'ibihugu mu gihugu cyanyu mwese muri abenegihugu mujye mumenya musobanukirwe ibyo mutumvikanaho muhamagara abagabo abantu b'inararibonye b'inyangamugayo babumviriza impande zombi bumve icyo mupfa mumenye ko kiruta icyo mupfana hanyuma mukemura ibibazo munyuze mu nama n'ingiro y'ubunyangamugayo ntimukajye mwitana abanzi mw'abanyapolitike mwe politike itari nziza mushira agapira hasi mukore politike nziza yo kubakira abanyarwanda abanyafrika isi yose amahoro ya bose umutekano wa bose apana kuri bamwe apana kuri benshi bitwa ngo majority ahubwo kuri bose abanyapolitike ntimuteze intambara
kwisi mwabanyapolitike nimukaje muteza intambara kwisi nyamara nimuteza intambara kwisi imana izababaza izo ntambara zanyu muteza intambara kwisi muharanira inyungu zabamwe ntabwo ari inyungu za bose mubesha rubanda mwabanyapolitike mwe ntabwo ari byo mushaka kungukira mu bantu bapfa mwe muteze intambara mu byungukiremo wa mwana uguye ku rugamba wa musirikare n'umuryango akomokamo nimugira icyo mubaha nimubahindisha zakababaro z'umwana wabo waguye ku rugamba ahubwo mwabanyapolitike mukigwizaho imitungo kirazira mwabanyapolitike mukureho politike zitari nziza nimusoreshe ubutaka muri Afrika yose ubutaka bwaremwe n'Uwiteka nimukaje musoresha ubutaka namazo inzu ni igitumbi cy'umuryango nyarwanda umwana avukira amagakira cyagakena ariko agira hataha mwabanyafrika mwabanyapolitike mwe uzaba uzavaho wa munyapolitike usoresha imvura amajoro amazuba muyasoreshe amazu y'abakene abakene n'isi ya rurema abakene bari munsi ya miliyoni 6 nge ndababwiye ntimukaje mubasoresha n'abakene ibyabo mubireke bigwire mubahagahenge niyo mpamvu nahisemo kwambara imyenda bita barafinda style imyenda itanga gahenge ku mubiri n'umubiri ubona ubwigenge none abaturage babona babura ubwigenge kubera iki mwabanyapolitike mwe ahazaza n'abakecuru abasaza n'abakecuru bazabahe mwabanyapolitike mwe mu gihe mwumva ko mwakwigwizaho byose abakecuru ntimubiteho kandi ibyo mutunze mubikesha abakecuru n'abasaza bababyara mwabanyapolitike mwibagirwa isoko mwavuyemo ntabwo ari byo nta mukuru kura kurusha izosi cyagusumbye izosi ni ukuvuga abanyapolitike mwese muvuka ku basaza n'abakecuru mujye musigasira isomero ry'ibitabo abasaza n'abakecuru ni isomero ry'ibitabo ahazaza habo habakecuru n'abasaza muhiteho murabeho murabeho kandi so long. So long once again, so long and farewell.